gihe twizihiza kwibohora ku nshuro ya 26 turareba Bugesera nk'akarere katagiraga amashuri. Twabibutsa ko nko muri 1994 akarere kose twari dufite amashuri abiri yisumbuye, rimwe rya leta n'irindi ryigenga, ishuri rya Ririma n'ishuri rya Pebu Nyamata. Uyu munsi rero nyuma y'imyaka 26 turavuga akarere karimo amashuri yisumbuye arenze 50, kandi ari no ku kigereranyo cy'imyigishirize, ireme ry'uburezi bishimishije, kuko tugira amashuri aza mu ya mbere 10 mu gihugu, n'abana batsinda mu gihugu tukaba tugira abaza mu myanya ya mbere 10. Nitwa Rurinda Innocent, kandi umuturage wavukiye no mu karere ka Bugesera, nubwo bakaba ntuye nkaba rumwe mu bashinze ishuri ryitwa Espoir de l'Avenir. Mu 2000 twatekereje gushinga ishuri turyitwa Espoir de l'Avenir, rikaba yatangiriye dukodesha ahantu hauze hari poraye naho boreraga inkoko, nyuma dukodesha umwaka umwe mu mazu ya padiri, nyuma gushaka ubushobozi tubwishakamo twubaka ishuri. Kuva icyo gihe rero muri 2001 abashuri ryaratangiye mu nyubako zacu nkuko mwabibonye, ariko turishimira ko twakiriye ababyeyi bose bo muri akarere barasubijwe, twakira abana. Kuva muri 2008 abana batangiye gukora ibizamini bya leta. 2008 abana bose baratsinze. Kwibohora ku nshuro ya 26 turibohora isura cyangwa ishusho mbi akarere kari gafite mu myaka ya kera. Akarere kari kazwi nk'akarere kadafite agaciro, nta bikorwa remezo bijyayo, nta bufasha buva ku rwego rw'igihugu bugana Bugesera. Ndetse akarere mu myaka ya za 60 abantu bimurirwagayo bumva ko ari nk'igihano bagiye kubaho nabi. Murabizi amateka y'iki gihugu, abagiye bavanwa mu tundi turere tw'igihugu bazanwa gutuzwa mu Bugesera ku ngufu, hakiri amashyamba, ariko nta n'ikizere cyo kubaho, ari nko kuvuga ngo abantu tubazane inda bazicwe n'ubujyahabi. Uyu munsi rero isura yarahindutse. Turavuga akarere buri wese yifuza kujyamo, turavuga akarere imishinga mikuru yirukankira, turavuga akarere abantu baza guturamo, yewe n'utahafite ibikorwa, n'utunzwe no gukorera ahandi, ariko agahitamo kuza gutura mu karere ka Bugesera. Ntabwo twavuga kwibohora tudakomoje ku kwihaza mu biribwa. Ibyo nakwita nko kwibohora inzara. Hari imyaka ya kera akarere kacu kagiraga ikibazo cy'inzara, ahanini bikomoka no kuzuba, ibihe ntibiduhire. Ubu rero nyuma y'imyaka 26 turizihiza ko hari ibikorwa byagiye bikorwa bituma byibuze ubu abaturage bacu bihagije mu biribwa, bejeje, ndetse tunabihuje n'uburezi twavugaga. Mu Bugesera twamaze kwakira kaminuza ya mbere muri Afurika y'ubuhinzi, RICA, Rwanda Institute for Conservation Agriculture, ikaba iri mu karere kacu, ariko izatanga umusaruro, izigisha abava mu gihugu hose n'imihanda yose y'isi. Kwihaza mu biribwa hazamo no gutunganya umusaruro ubivamo, icyo twita post harvest, kuko muzi ko akenshi umuntu ashobora no gusarura toni, ariko iyo yageza ku isoko cyangwa yagira icyo akoresha kikaba ari nk'igice cya kabiri, kuko undi musaruro uba wabitswe nabi cyangwa se wangiritse, cyangwa no kuzabona uruganda ruwutunganya bimuhenze cyane kurusha kuwugumana mu rugo. Uyu munsi rero turavuga Bugesera irimo inganda. Murakoze, njye nitwa Nzeyimana Celestin, ni umuyobozi w'uruganda. Uruganda rukaba rwitwa Mayange Rice Company Limited. Rukaba ari uruganda rwatangiye muri 2013, mu kwa mbere niho rwatangiye ibikorwa. Uru ruganda rwo ubwo birafatanye cyane, bifatanye no kwibohora cyane, kuko icya mbere nakubwiye ko ari leta y'u Rwanda yarwubatse. Leta y'ubumwe bw'abanyarwanda niyo yubatse uru ruganda, batekereje icya mbere ku baturage. Bigaragara nyine ko kwibohora kujyanye no gutekereza n'icyateza imbere umuturage. Urabizi hano mu Bugesera hari ahantu h'izuba, h'inzara,
baza batereka uruganda batunganya ibishanga, kandi ibishanga nabyo ni ibintu bitunganywa ku mamiliyari, nk'igishanga cy'Irurambi ko numva ko cyatunganyijwe agera hafi kuri miliyari 8, kandi nicyo kinini kiduha umuceri. Urumva rero bifatanye cyane no kwibohora nyine, kuko urumva nimba leta ishobora gutekereza iti reka hari ahantu akaba ari ifata initiative yo kuhatereka uruganda, noneho ntiruhatereke ngo irugumemo icuruze yonyine, ahubwo ikavuga ati ariko abantu batuye muri ako gace nabo bapiganirwa urwo ruganda bakaguramo imigabane. Urumva kandi noneho kwibohora nanone ntigutandukanye n'umutekano, ibyo byose nanone tubikesha umutekano. Abikorera ku giti cyabo mu karere nabo ubu barizihiza kwibohora, bagaragaza n'iterambere bagezeho. Iyo ufite akarere katagira hoteli, bivuze ko kadasurwa, bivuze ko nta nama zihabera, nta bashyitsi benshi baza, kandi ubundi abo nibo bazana amafaranga mu gihugu. Kuba rero ubu twizihiza kwibohora ku nshuro ya 26, tuvuga ko dufite amahoteli akomeye ku rwego rw'igihugu, tuvuga ko dufite ayo mashuri n'abakozi bajyana nayo, tuvuga imishinga minini irimo iza mu karere, muzi nk'umushinga w'ikibuga cy'indege, muzi icyo cyanya cy'inganda imishinga irimo, muzi umuhanda wa Ngoma Bugesera Nyanza watangiye kubakwa ku gice cya Bugesera, ubu twamaze kwiyuzuriza stade ya Bugesera nayo yakira abantu mu mikino. Ibyo byose ni ibigenda bifasha icyo abikorera ku giti cyabo bakoraga. Nitwa Eugene Hegiro, mpagarariye urugaga rw'abikorera mu karere ka Bugesera. Ndi umunyabugesera kuva na kera. Twibohoye mu mutwe, nta bantu mbere ya jenoside yakorewe abatutsi bajyaga bajya hanze. Ubucuruzi twari tuzi bwari ubucuruzi buherera hariya muri Kigali, ariko uyu munsi leta y'ubumwe nziza yatwaguriye amarembo, dusigaye tujya Dubai, dusigaye tujya China, dusigaye tuzenguruka isi yabaye umudugudu, tukazana ibintu ku buryo turanguza natwe, kandi inahangaha ntabwo twaranguzaga. Ariko ubu ngubu ubucuruzi bwacu bwaragutse, nawe nugera mu mujyi uraza gusanga harimo abantu bafite ibintu byinshi bishimishije bakura hanze bikaza direct hano mu Bugesera. Abanyabugesera rwose China na Dubai turahajagajaga umunsi ku wundi. Kwibohora kandi umuntu ntabwo areba gusa aho umuntu avuye n'aho ageze, ahubwo areba no gusigasira ibyagezweho, ibyo wizihiza bizabaho bite mu myaka iri imbere, kandi ibyo ipfundo ryabyo ni uko bigizwemo uruhare n'urubyiruko, abakiri batoya. Byajya ku mwihariko w'abakobwa mu karere ka Bugesera, harimo ubundi kintu cyabagaho kera cyo guhera mu gikari, cyo kugira ipfunwe. Ubu ngubu ubona ko abakobwa, cyane cyane urubyiruko rw'abakobwa mu karere, rwasobanukiwe ko guhabwa ijambo ugomba no kurikoresha ukiteza imbere, ugatinyuka imyuga abandi batatinyukaga. Muri no gahunda yo kwibohora, ikintu cyane twibohoye ni imyumvire, noneho cyane ku bakobwa, ku gitsina gore. Turashimira leta y'ubumwe rwose yongereye agaciro umukobwa, umwana w'umukobwa muri iki gihugu akabasha kwitinyuka agakora, kuko muri kampani yacu harimo n'abakobwa benshi, n'abakobwa 4 n'abahungu 4. Byumvikana ko kera wabwiraga umukobwa ibintu nk'ibyo rwose ntapfe kubyumva, ariko ubu ngubu natwe turakataje mu nzira cyangwa mu rugendo rw'iterambere muri ICT. Nk'ibyo dukora ni ICT, kubyumva ku mukobwa biragoye, ariko twaritinyutse turakora. Ikindi urubyiruko ntago rwatinyukaga mbere, ariko muri gahunda yo kwibohora rwose turashimira ko kubera izo encouragement leta iduha n'amahugurwa nk'iyo bootcamp, twigiyemo ibintu byinshi, kandi ibintu twahigiye wanabyishyura n'amadolari ntabara, ariko twabyigiraga ubuntu. Ayo yose ni amahirwe leta ibiduha, itwigisha kwitinyuka. Twigiyemo kwitinyuka, gukora uburyo ukora business, ntucike intege, ugakomeza kugeza igihe ugereye ku ntego yawe, kandi ugatekereza kure apana ibi bya hafi, ugatekereza ukanarenga imbibi boda ukagera no hanze. Ibi byose ni ibintu batwigishije, kandi ni ibintu tutiyigishije, ni leta cyane idushyiramo izo mbaraga. Ikintu twibohoye cyane rero ni imyumvire, ni mentalite, ni mindset. Akarere ka Bugesera iyo tuvuze kwibohora ku rwego rw'igihugu yego, ariko ku rwego rw'akarere tugira umwihariko. Buriya turi akarere kashegeshwe cyane n'amateka mabi ya jenoside yakorewe abatutsi,
n'imyiteguro yayo, ibyo twagiye tuvuga, uburyo abantu bagiye bahatuzwa, ikandamizwa ryabaye, icyo bise igerageza rya jenoside, nuko nta n'ugerageza jenoside ahubwo yabaga irimo ikorwa, ariko ibyo byose byakorewe mu karere kacu. Byagera rero kuri karundura ya 94 ugasanga nitwe karere navuga gafite inzibutso ebyiri ziri ku rwego rw'igihugu. Ibyo nabyo hari icyo bivuze. Kuvuga rero kwibohora bitugarura muri 94 abantu bamaze kurebana n'urupfu mu maso, bakumva ryajwi ry'inkotanyi ribabwira ngo humura, humura ntugipfuye, ese hari abandi uzi aho bihishe, ntacyo kibaye, abarwaye bakavurwa, ushonje akagaburirwa, umunyantege nke agaterurwa. Rwose nta wavuga kwibohora tudashimiye ingabo za RPA inkotanyi, ku isonga nyakubahwa Perezida wa Repubulika wayoboye urwo rugamba gitwari, kandi n'ubu akaba kitubereye ku isonga. Nitwa Nkurunziza Francis, mfite imyaka 67. Muri iyi myaka 26 tumaze twibohoye, uwareba yareba, utanashaka no kubyemera biramurora, ariko kuri ko kurigaragaza. RPF yahinduye abanyarwanda, ihindura imyumvire y'abanyarwanda, ihindura imitekerereze y'abanyarwanda, yemeza abanyarwanda ko bagomba kubana batarebana mu ijisho ry'amoko. Icyo nicyo kintu gikomeye cya mbere yahinduye. Urugamba yarwanye ntabwo rwapfuye ubusa, urugamba yarwanye rwahinduye u Rwanda. Ntore barusha intambwe Perezida nyakubahwa Paul Kagame turamushimira cyane nk'urubyiruko mu cyimbo cy'urubyiruko rugenzi rwacu, kuko benshi ntago wenda bari bahari icyo gihe barwanirira igihugu, ariko turabyumva mu mateka, natwe bikaduha ishema ryo kugira ngo tuzagere aho bageze. Urugamba rwo kurwanisha amasasu bararutsinze kandi rwararangiye, byanagenze neza. Noneho twebwe urugamba turimo no kwikura mu bukene, tukigobotora iyo ntuze y'ubukene. Abakeramurimo rero turarikiwe kubitaha ibyo bikorwa, tukabyizihiza mu gihe twizihiza kwibohora ku nshuro ya 26. Umwihariko urimo ni uko uyu mwaka tuzabikora tuzirikana ko turimo tubana n'icyorezo cya coronavirus, bituma rero tutazahurira ahantu turi benshi nk'uko dusanzwe tubikora, tutazegerana ngo dusabane, ubundi twajyaga rwose tubyina tukegerana. Uyu mwaka rero tuzabikora duhana intera, twigengesera, twubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyo cyorezo, ariko n'ubundi tubyizihize kuko kwizihiza ni mu mutima kandi n'ibikorwa birahari.